Aha mukunzi wa B&N TV Show, twongere tugushimire tukugezaho amakuru yo kuri uyu wa gatanu, Nyakanga, uyu mwaka wa 2023. Nk'uko bisanzwe rero, umubyeyi ashakira ibisubizo cyangwa se umunezero abarera, umurezi agashakira ibisubizo byiza n'umunezero ku bo arera. Ibyo biramenyerewe, nicyo kiranga umurezi cyangwa umubyeyi mwiza. Uyu munsi rero ntituri bubatindire, turaje tubagezeho ibyahurije hamwe abaperezida bagize Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ese bahujwe n'iki? Bahuriye he? Kuki bahuye? Dusanzwe tumenyereye ko umuperezida agira uruzinduko rw'aha n'aha, agasura, akazindukira abandi, akongera agataha. Nk'uko bisanzwe ko inshuti yawe ishobora kugusura cyangwa nawe ukayisura, mugataha, cyangwa se umwe agataha agasubira iwe. Uyu munsi rero turarebera hamwe icyahuje abo bakuru b'ibihugu bagize umuryango, cyangwa se ibihugu byabo biri mu Muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Nari mbajije nti: ese twakwibaza tuti bahujwe n'iki? Bahuriye he? Kuki bahuye? Ese ibyo bihugu biri muri uwo muryango ni ibihe? Ibyo byose rero bikubiye mu makuru cyangwa se mu byegeranyo bya B&N TV Show. Nagusaba, ese wowe unkurikiye cyangwa unyumva, ukankorera subscribe niba utarayikora. Ntibisaba byinshi, ntibisaba amafaranga ndetse ubutunzi cyangwa ibya mirenge. Ni ugukoza urutoki kuri iryo jambo ry'umutuku ryanditseho subscribe, ukaba unkoreye cyangwa se ukaba wemeranijwe n'amarangamutima yanjye. Amarangamutima yanjye rero si itegeko, ni ubusabe, kandi iyo umuntu asaba ashobora guhabwa cyangwa se ntahabwe. Gusa mwe nk'abakunzi ba B&N, nemera ko ntashobora kubasaba ngo nsarare. Dukomeze rero. Kuri uyu wa gatanu Gashyantare uyu mwaka, nibwo abaperezida bagize ibihugu biri mu muryango wa EAC cyangwa se by'Iburasirazuba bwa Afurika. Ese abo baperezida ni bande? Harimo perezida w'u Rwanda, harimo perezida wa Uganda, harimo perezida wa Tanzania, harimo perezida wa Sudani y'Epfo, harimo perezida w'u Burundi. Abo baperezida rero bahuriye mu gihugu cy'u Burundi, ndetse icyo gihugu kikaba ari nacyo umukuru wacyo uhagarariye uwo muryango w'ibyo bihugu bya EAC. Ku butumire rero bwa perezida w'u Burundi ndetse n'abo bose bagize uwo muryango, ndetse tutibagiwe na Congo kuko nayo iba muri uwo muryango, bahuriye mu gihugu cy'u Burundi kuri uwo wa gatanu Gashyantare, baganira ku bibazo by'umutekano muke cyangwa se byagaragaye mu mutekano muke uri mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Icyo gihugu rero cyagiye kivugwamo byinshi by'umutekano muke, cyagiye kivugwamo byinshi bihungabanya imibereho n'uburenganzira bwa muntu utuye muri icyo gihugu. Ndetse tutagiye kure, haravugwamo imvururu n'imyigaragambyo byo muri icyo gihugu, ariko hagati y'umutwe ukorera cyangwa se urwanira muri icyo gihugu bita M23 cyangwa M23. Kuri icyo gika rero tukikiriho, turareba cyane: ese M cyangwa se M23 ihurira he na Congo cyangwa se n'ubuyobozi bwa Congo buyobowe na Felix Tshisekedi cyangwa benshi bita Gisekedi? Aha ntabwo byoroshye rero. M23 yakamejeje, imaze iminsi ihanganye cyangwa se itana mu mitwe n'ingabo za FARDC cyangwa se ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibyo bihugu rero biri muri uwo muryango wa EAC byareberaga hamwe impamvu y'ibyo byose n'umuti watuma ibyo byose bihagarara. Haganiriweho rero, habaho kungurana ibitekerezo, kuko buriya induru iri mu rugo rw'umuturanyi nawe ibisatira cyangwa se ikugeraho byanze bikunze. Niba ugira ngo ndakubeshya, umuturanyi wawe azarwane n'uwo bari mu rugo rumwe, uzumva nawe ubangamiwe, kuko za nduru zizakugeraho. Nihabaho guterana amabuye, ntihazabura irirenga igipangu cyabo rikagwa mu cyawe. Yemwe indobo cyangwa ibase iteretse hanze ikaba yanabimenekeramo kandi utari muri urwo rugo rwabo. Niyo mpamvu rero nyamuneka abo bakuru b'ibihugu babashije guterana no kuganirira hamwe uburyo bashakira hamwe icyo gisubizo cyangwa umuti w'icyo kibazo. Byaje kurangira rero hari abagabo, haba hari abagabo, umuti ubonetse. Bose mu byegeranyo byatugezeho byarangiye bemeje ko ibyo bihugu bigize uwo muryango wa EAC bigomba kwikuramo ibihugu byohereza ingabo cyangwa se itsinda ry'ingabo rishinzwe kujya kubungabunga umutekano no guhagarika izo mvururu muri icyo gihugu ziri hagati ya M23 n'ingabo za FARDC. Ese wakwibaza uti: "Ibyo bihugu ni ibihe byemeye gutanga ingabo? Ese ibihugu bitatanze ingabo ni ibihe? Ese kuki bitatanze ingabo? Ese kuki ibyo byo byazitanze?" Ibyo byose ni ibibazo turi bwibaze, ariko tunabisubizwa binyuze ku muyoboro wa YouTube channel yacu B&N TV Show. Kora subscribe dukomeze. Niba aribwo ukiza cyangwa se aribwo ugifungura uyu muyoboro. Urakoze. Hanyuma rero igihugu cy'u Burundi cyemeye koherezayo itsinda ry'ingabo rijya kubungabunga umutekano. Hanyuma kandi si ibyo gusa, Sudani y'Epfo nayo yemeye koherezayo itsinda ry'ingabo rijya kubungabunga uwo mutekano w'abo baturagihugu, w'abo banyagihugu ba Congo. Ndetse harimo na benshi bamaze guta ingo zabo n'ibikorwa byabo. Birababaza umuntu ukurikiye B&N gukurwa mu byawe nta ruhare wabigizemo. Birashengura. Ibaze nawe umwana wari uri mu ishuri muri icyo gihugu, ese imyigire ye iba iyihe? Ese wa muntu wari wibereye mu bikorwa bye by'iterambere, wibereye mu mishinga ye, iterambere rye ryo urumva ryaba ari irihe? Igihe hatari amahoro, ntihabe umutekano. B&N rero ihababereye kugira ngo ibashe kubasesengurira. Nk'uko muri bubibone ku mafoto, abo bakuru b'ibihugu ntabwo bateranira ku busa. Igihugu cy'u Burundi cyemeye kohereza ingabo, Sudani y'Epfo yemera kohereza ingabo n'ibindi. Ndetse na Uganda ikemera koherezayo ingabo. Ibyo byose rero ariko kandi byavuzwe ko, byemejwe ko izo ngabo zikwiye guhita zerekerayo vuba mu maguru mashya mu rwego rwo kurengera no kuramira ubuzima bwa benshi muri icyo gihugu. Hanyuma kandi tugarutse kuri Felix Tshisekedi uyoboye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nk'umuntu uyoboye cyangwa se uhagarariye igihugu cya Congo kiri kuberamo ibyo bintu cyangwa se ayo marorerwa, nawe hari ibyo yasabwe. Nka nyir'urugo, niba jyewe unsabye ubufasha iwawe mu rugo, binsaba kugira ngo nanjye ngusabe kutabangamira igikorwa kiba kinzanye. Ibyo ni ibintu byumvikana, buri muntu wese yabasha guha agaciro abishyize mu nyurabwenge cyangwa se logique. Urakoze rero wowe ukoreye subscribe iyi channel, urakoze kandi uzajya ugezwaho byinshi. Kugira ngo ubashe kumenya icyagiye kuri iyi channel ni uko ugomba kuba warakoze subscribe. Hanyuma nacyo ugikurikirane, kandi tubafitiye amakuru, turanagusezeranya amakuru meza kandi aryoshye kandi y'idonido y'umwimerere, kuko twe tuzajya twigira kuri terrain akenshi. Urakoze rero, reka dukomeze. Uyu Perezida Felix Tshisekedi nawe yasabwe kutabangamira cyangwa se kutagira imbogamizi n'imwe zaboneka mu kubangamira iryo tsinda ry'abo basirikare ba EAC bagiye kubungabunga umutekano no kubafasha kugarura amahoro muri icyo gihugu. Ibyo Felix Tshisekedi ntabwo yatindiganyije kubyumva, yabyumvise ndetse anavuga ko abyemeye. Ariko kandi nawe wabyemera, kuko iwawe mu rugo haba ari iwawe mu rugo, nawe ushimishwa no kubona hari amahoro, hari n'imigenderanire. Urakoze rero, amakuru twabakusanyirije kuri iyo nama yahurizaga abakuru b'ibihugu by'Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yaberaga i Burundi kuri uyu wa gatanu, ibyegeranyo cyangwa se byakusanyijwe muri ibyo biganiro nibyo ngibyo, nk'uko muri bubibone ku mafoto. Harimo gusabana no kwishimirana ndetse ku mpande zombi, ndetse no kungurana ibitekerezo. Ifoto ntivuga, ariko ku muhanga ushobora kureba ifoto ukavuga uti: "Uyu muntu yari yishimye cyangwa se yarababaye." Ihera ijisho, ntabwo nkurebera, ijisho ry'undi ntirikurebera umugeni. Irebere. Urakoze wowe wakoze subscribe, urakoze wowe wakoze share, wowe watanze comment kuri iyi channel yacu B&N TV Show. Naho ubutaha, jye mwumvaga kuri mikoro cyangwa se screen za B&N TV Show ni Eli.